as Rwanda embarked on its transformation journey after the genocide, building strong institutions to reestablish unity and trust was the top priority. This equipped our nation with a solid foundation for long-term security and prosperity. Preserving peace, however, is a collective effort. Terrorism and violent extremism are crossing borders and spreading. Nagusuhuje kandi ngo ikaze ngubwira ngo gize neze cyane kugena ibiganiro bya vya media na makuru atandukanye agenda avuga ko hirya no kumbuga kumwe muranyambaga bagenda nkugezaho amakuru acaracara hirya no hino. Wowe ni witarakora subscribe kuri uyu mwanya nago bikomeye biroroshye cyane no kureba aho hazi ukandika ukareba ahantu handitse ijambo subscribe hanyuma ukahakanda ubwo nyine ukaba wemeye yuko nzanguha update za makuru atandukanye utasanga handi uretano honyine kuri vya media kora subscribe uduhe igitekerezo binyuze muri comment hanyuma natwe tukugezaho ibindi byinshi cyane utasanga handi. Perezida Paul Kagame ubwasozaga inama y'igihugu y'umushyikirano yabaye ku nshuro ya 18 kuva tariki ya 27 kugeza tariki ya 28 Gashyantare 2023 yasabye abayobozi kugabanya umwanya w'inama myinshi abayobozi nyine bahoramo ahubwo bagakora cyane cyane kuko ngo abaturage basaba serivisi bababura kubera guhora mu manama adashyira ya buri munsi. Ibi Perezida Kagame yabigarutseho atanga impanuro zitandukanye ku byavugiwe muri iyi nama y'umushyikirano agaruka cyane cyane ku bayobozi bahora mu nama. Umuyobozi uhamagara ati ndi mu nama. Perezida Kagame yibukije abayobozi ko bakwiye kwigira ku byavugiwe muri iyi nama bakagira n'ibyo babihindura bakandi bakagira ibyo babikoraho mu kazi kabo ka buri munsi kugira ngo barusheho kunoza ibyo bakora no kuzuza inshingano zabo. Ati ariko nibwira ko tuba dukwiriye gukomeza kugendera ku nama ibitekerezo uko byagenze hano ari nako izindi nama zikwiriye kuba zigenda kugira ngo umuco w'inama zidashira ucike burundu. Perezida Kagame yabi bukije ko inama ikwiye kuba ari ugukurikirana ibikorwa kugira ngo abayobozi barebe aho ibintu bigenda bigeze no kureba ibyakongerwamo imbaraga ndetse hakaba n'inama yo gusuzuma ibyamaze gukorwa. Perezida Kagame yagarutse ku biganiro byatanzwe mu kumuryango asaba abayobozi kuva mu magambo bakajya mu bikorwa. Ati ibiganiro byatanzwe kare byase nabyumvise ibijyanye no kugwingira nyine mu bana bigatuma batabaza neza batakaza ireme ryabo ndetse bagatakaza n'ubuzima. Abayobozi bwari nyine mukwiye abayobozi mwari mukwiye kumva uburemere bw'ibyo bintu. Perezida Kagame yahaye umurongo ikibazo cya rumwe mu rubyiruko rufite imyifatire yo kwishora mu businzi kuko ari ikibazo gikwiriye kuba gikemuka burundu. Yasabye abayobozi gufata umwanzuro wo kwigisha abakiri batoya n'urubyiruko bahangira nyine inama bakabaha inama bakabagira inama mu buryo cyangwa ubundi bakabubaka mu bitekerezo babafasha kumva ko ubuzima bwabo bushingiye ku kuba ari mu maboko yabo. Ati iki gice cyo kwigisha abana no kubinginga nabwo tugikora kuko birakwiriye ko umuntu abwira undi ati ibyo ukora si byo nabwo ari byo rwose no muri twe harimo icyo kintu turakibura cyane kuba twabwira bagenzi bacu ko ibyo bakora atari byo nabwo tubigira. Aha niho Perezida Kagame yahereye asaba abayobozi gukiburana igihe umuntu abonye mugenzi we yakoze ikosa. Uri ikibazo nyine cy'imyitwarire ya rumwe mu rubyiruko Perezida Kagame
Kagame yasabye abantu bakuru kwirinda gusangira abana inzoga n'aba gusangira inzoga n'abana nyine batoya kandi bakabarinda kubibashoramo. Ati iyo byagenze gutyo bagomba kubaho ubundi buryo bwo gukurikirana amategeko ugahana uhereye ku mubyeyi ugahera no kuri ba nyiri ako kabari hanyuma uwo mwana we ndabibarikira muzabigige uko bahana umwana w'imyaka 14 hakurikijwe amategeko ariko mutibagiwe no kubagira inama ndetse no kubigisha. Ni imyanzuro yavuye mu nama y'igihugu y'umushyikirano mu cyiciro 18 aho nyine perezida Kagame yageraga abayobozi bakorana inama abahitura mu guca nyine burundu.